se. Agatsinda kiba gifite ibisomero ku munwa ukagira ngo ni icyana cy'ingagi. Nuko banywa amata ubundi. Aba bantu bose bajanga bisobanuye yuko amakuru utayafite. Utazi ibijya mbere. Kandi ufite ibintu nkinga wowe na songe. Bro, nago afunze injira. Ntayimbuze ngo reka ntitaze tuganire na kandi ashaka kubaza. Ubwo ngiye kubaza ko ugenda ubura utaryamije. Wowe nta kibazo nuko ashaka ngo tuganire na mushiki wanjye nk'inshuti yanjye kandi. Harya nta muhungu mwigeze mukundana? Ako bro, ubwo nayo kundana n'umuhungu we kubizi ko wandwe mu mashuri y'abakobwa gusa umuhungu twari guhurira he? Oya, ndetse abiga bose niko abatega nabo babona abo bakunda. Cya bro, urabizi rwose ngo ufata nka mama, nka data, mbese uri byose. Iyo nza kugira umuhungu dukundana nari kumukwereka. Eh, ko rero byiza. Ndetse no mu buzima busanzwe nta n'umwe mwigeze muhura? Nakubwiye ngo nari kumukwereka kuko uri byose kuri njye. Ntabwo nagira umukunzi ngo nkugurishe. Eh, ahubwo. Yego nyine hari utwo nashaka kukubaza kandi umbwize ukuri. Nta kibazo cyanjye, si byo? Nta kibazo cyanjye. None se, reka natwe ukuntu twabaye njye na madamu, ni kwa kundi umuntu abana n'undi. None se, ese utambeshye kweri nk'uko wambwije ukuri? Bejo, isugi. Kumaze kukubwira ko nta muhungu ngize nkundana nawe ndisugi rwose n'ugira ikibazo kuri iyo myaka yose ubu uri isugi bro ndisugi ubu se mvuze amadebe cyangwa mvuze induru ndisugi ako wowe niyo ndeba ntubona ko nitwara nk'isugi reka nkubwire rero ejo mu gitondo ngufitiye ibanga nzakubwira ngufitiye akantu sibyo ejo mu gitondo reka njye kuryama urare ugatekerezaho kagutera amatsiko ikintu kikugendesha umbaza ubusa ujye ubanza gikomeye wowe banza umenye icyo ngicyo izo zari intangiriro sibyo sawa turare neza Nayo wajya muri mwende muri magerage. Siko utahumekaga. Ese buri isugi. Shabwe wowe na sawa. Basubiza ukuri ngiye muri isugi. Pamwe ndi isugi. Basura seki. Babwiza ukuri. Nimba abantu bateye ubusugi bashyize kuri liste. Baza ku mwanya wa mbere. Nari naguha basi ngo wumve ko ndi hari isugi yanjye. Niga amasugi urayo bakanayibwira. Ameze ate? Umukobwa w'isugi afite ukuntu we yitwara nyine gusa. Niye nitwara nte? Nitwara nte? Itwara nk'umuntu wataye ubusugi muri 1997. Nkaba naravutse ryari? Ntabwo nzi igihe wavukiye. Ndetse nyine, banza umenye igihe navukiye, umenye igihe natakarije ubusugi. Banza bameze. Wimpangara. Ubundi bameze nk'umuntu wavutse uri n'isugi. Bameze, utangiye kumenyera. Dutu twapanga urazizi, sobuje nibyo yabimuzanye ni biriya, njye nawe dutuye twapangaga. Kandi byarangiye, kandi utangire wige imishinga, kuko amafaranga ndayabona mu cyumweru kimwe cyonyine. Umusazi gusoma yarasinye imbi ngenda kotamora bibangane umutwabi uri yari aya majoro utisugi wawe
Ufashe breakfast? Ijoro ibyo nakubajije. Bijo, uri isugi? Asimbura ntabwo nabikubwiye ko wumva nkubeshya. Ndashaka kubimenya nye? Utundi byose iyo bishakira iki? Ndashaka kubimenya. Ubundi ibyo urabishakira iki? Ndashaka kubimenya. Ntabwo sinari ngusubije. Ndashaka n'igisubizo cy'uyu munsi. Impamvu rero nshaka kubimenya ni iyi. Ejo maze igihe nicaye mu rugo urabibona. Nshaka rero kudushaka akazi. Tuzatubona amafaranga kurusha ayo nabonaga. Urumva icyo kintu? Tuzatubona amafaranga kurusha ayo nabonaga. Ni ukuvuga ngo uzajya ubona ayawe nanjye mbona ayanjye. Kubera ko twasenyeye umugozi umwe tubone nayo urugo rwose. Icyo nshaka kukubwira, mbere na mbere ndashaka ubanze unkorere lisite y'abagabo bari muri telefone yawe. Sibyo? Ubafite? Ntubafite? Abagabo bafite amafaranga. Uzi ko bari muri telefone yawe bafite amafaranga? Nta mugabo wanze ufite amafaranga tuziranye. Gerageza. Nziranye n'abantu rwose twahuriye ku mashuri by'abagabo twirirwa ngo amafaranga nabonze. Nta nawe mwigeze muhurira nk'ahantu wasohokeye gutyo na gutyo? Wenda bo barazi twaye kugira ngo nabitse zahabu keka bongeye bakampamagara. Oya, shakira nimero z'aba bantu abagiye bafite amafaranga unkore nka lisite. Sibyo? Oya, nka lisite. Icyo mbashakira ni ikihe rero? Ndashaka dushaka uburyo twajya tubakoramo amafaranga mu buryo batarabukwamo. Twashatse inzu rero. Nshatse inzu iri i Remera nziza yiyubashye. Niyo mpamvu nakubwiye abantu b'amafaranga ku buryo bazajya gutwara bazi ko bagiye kukurongora. Njye n'abo bantu batatu dusigaye tukakujya inyuma. Ibyo kivuga ikibaye. Impamvu ni uko nashaka ngo ubusugi bwawe babutware. Mbambwe bro, aho kuzi ko ugiye gusa ntugiye kuba n'umwesikoro ngo si ibyo ni ibiki? Ibyo ni byo wanshakiraga? Ibyo ni banza unyumve neza se. Umva ku kazi ntabwo nagashobora ashaka uwundi muntu rwose. Ntabwo byose ibyo ntabwo. Niyo nabonye kandi mbona wabishobora. Ese ubundi ubonye ubwo ariko byo gushaka amafaranga ntiwize? Washyize akazi ugakora? Ako si akazi. Ako niko nize nkaba ngiye kugashira mu nzu. Ese inyungu ziri mwanga nize ubwo ngubwo? Ni uko uzajya ubona amafaranga nanjye nkayabona. Njye ntabwo nabishobora ashaka undi muntu uzajya ubikora rwose. Ese ubwo ubona tutabikoze amaherezo yaba yawe? Niyo nshaka uwundi. Wowe niwe nshaka? Ntabwo njye nabishobora rero. Niwe nshaka? Ntabwo nabishobora. Si ubwo ujye wamfasha kandi tugerageze. Kandi nakubwiye ko tuzajya tuba duhari igihe nawe. Mbabarira rwose, ntabwo nshaka gutusugira ubwanjye. Mbabarira rwose. Ntabwo tuzakwemera nakubwiye gahunda zose ko nazipanze. Ubwo ugiye kumweswa? Ntabwo ari ubweswa. Mva niyo narabikora rwose, nabikora kubera ko nkubashye. Ntabwo narabikunze. Ntundabikora kuko unyubashye. Ese ntunyubashye? Izo gahunda niyo ngiyo? Wabyemeye se? Ahubwo ngubwo nyine tuzagerageza bwa mbere ndebe. Ubwo gahunda ni iyo ngiyo, si byo? Nawe ntuzabireba. Narabyize byose, nta kibazo kirimo. Mwaramutse. Ese nabuze aho mwagiye? Kumbi hano hari inama yabaye ntatumemo, iri kwiga kubihe ibibazo cyangwa irafata iyihe myanzuro? Bijo, haguruka ujye gutunganya kiriya cyumba cyawe. Ntabwo umukobwa nyamukobwa ageze aya masaha ataratunganya icyumba kijagaraye kuriya. Waraye hehe se? Waraye hehe se? Wanyohereje. Aho nakohereje ni hehe? Aho naraye. Ikibazo ndi kubaza uri kucyumva neza n'amatwi abiri cyangwa uri kumvisha ukuri? Ndumva uko wakimbaje ariko nakigusubije. Ndi kukubaza waraye hehe? Aho wanyohereje? Aho nakohereje se hari ikinyabiziga nigeze ntumiza ngo ukigendemo? Nakohereje mu buhe buryo? Aho wanyohereje?
nyine aho nakohereje ni hehe waraye mvanye mu buri bwanjye unyohereza kujya kuryama wabandi aho naraye wanyeje aho naraye nyine waraye hehe niho nshaka kumenya utigeze umenya igihe wanyohereje ariko se ibintu ndi kukubaza nibyo uri kunsubiza waraye hehe aho wanyohereje cyetse niba usiga ufite akazi k'amajoro nkaba ntabizi ibyo uraho utabizi kagira inkuru katangiye ryari se wawe katangiye igihe banyirukanaga mu buriri buryo iyo abantu babirukanye bahita babona akazi ka nijoro amagambo menshi niyo ntakishaka ushaka iki se wishakira igisubizo ikirara bisaba ikirara ni ibiki ikirara bisaba ni iki wari mbona ku muhanda ngurukana abantu ikirara ubuze ndi kumva ikintu cyose kumbwira muri make ikirara se aramutse ntararara aha ngaha niyo natahabwije si ntaho kandi bamubwira ukura amatwi bamubwira ibya bizinesi yewe sha ngiye kuguhindura amateka ngiye gukira reka nkubwire bame ngiye gukira ariko nange disi sinabyifuzaga ariko imana nyine irabimpaye gukora iki gukira irakubwiriye none nzi amafaranga rwego nimugoroba ndimo ndayakuzaho imitwe y'intoki gutyo wowe kujya ikagukora aho ngaho nawe mba nkubwire ngiye guhindura amateka nkukure muri ubu buretwa sinzi mbese rega ubundi imana iravuga ngo mujye mukunda abana kuko cyari cyane afite ikibazo kumva mbona ari wowe umbabaje ndi make wazengurutse urutoki rwose na ngiye kigumye yanse na biti kigumye mba nkubwire wowe ngufite uwo mushinga rega ujye umenya nk'uko mbikubwira buri gihe uwo musibateri nyine umusibateri kandi rega hari ukuntu mbya kwikora iyo ni ingingo none se nyine ubundi ngiye ikintu ngiye bije nkwemerera nuko ari giye uvuga ibintu ukabivangamo n'ibindi bintu nyabyo wagira ngo wano mu ishuri wagiye nyakuno kibi cyawe kandi urarengera guteza kandi ukishima uzamukuzanda kwikorwa ahubwo uva nkubwire twiga umushinga aho ushobora kubwiye ugomba kuwushakira umushinga rwose ukomeye aya mafaranga ntazaduhombera kawubwiza ukuri ubu niyo mushinga nari nawuteguye njye natekereje kuba mbona bosi buri munsi azigakora ibintu by'ingendo byo kuvoyaja ndavuga ati bosi ko avoyaja ahabuje nawe akaba yarabonye akazi wayi twebwe none tutakwiteranya ngo dukore iroge hano bajye bagenda none wowe urabona ukuntu wari bote uri na biju ushobora kujya wakira abagabo bakinjira aha ngaha noneho rero ukuntu umugabo ashobora kuza akabura umuntu bashobora kuba baganira ugahubwo ukamufasha urumva nonge narakize neza byose ni nziza ariko kuvuga ngo ngiye ngo mpaze n'amafaranga ngiye kubona ikiza kirimo mbate uzi ikintu kiza kirimo nuko iriho gitsatu yishyura hari y'ubuntu amafaranga rero ngiye amafaranga ngiye kubona wenda kuzanga ntabwo bamuzaza amazi buri gihe kuzaza ndi muri business zanjye ahubwo ukamwereka nkwemereye icyapa kinini hariya kirugi ukireho icyapa rwa rubajya baramenya batanahaca rahira nibyo icyapa niho amafaranga ugiye afata ukibura ibibazo byawe n'ibyo iwanyu ujye umuha ushaka n'ukuri bame sombaze ubundi wowe amafaranga ujye umuha ushaka ejo ibyo nagushake nangaho kirareba cyatumye hari
Wicanga wowe uyobeye mirimo yawe hano. Uyobeye mirimo yawe hano. Akubwira nuka kugira bamenya nabisubiza uko byose kumunyu bayo bikora. Genda, genda. Mamesa warata.